Umujene ufite ubumuga bw'akaboko, nkaba nkora umwuga w'ubusuderi. Inzitizi abantu bafite ubumuga bahura nazo muri iki gihe hanze k'umurimo, nabo babona ko badashoboye nyamara bashoboye. Umunsi mukuru w'abantu bafite ubumuga icyo umariye ni ukuvuga ngo ngomba kugaragaza ko abafite ubumuga nabo bitaweho kandi bagomba kubaho bashoboye. Icyo nishimira ngewe mu iterambere ryanjye, umujene ufite ubumuga ubu, ni uko nshobora niteza imbere sudira, nkora umwuga wo gusudira, aba mfite ibikoresho, aba nshobora gupatana akazi, noneho nanjye nkiteza imbere. Ndashishikariza abafite ubumuga kugira ngo nabo bazaze mu munsi mukuru, bibafasha kwisobanukirwa no kwitinyuka kugira ngo bagaragaze ubushobozi bwabo mu iterambere ry'igihugu. Nanjye nzaba mpari kuri uwo munsi mukuru w'abafite ubumuga.